tene mo tare mo tare we come se mareba ni senza murukundo na mo tare mo tare mo tare take me higher mo tare mo tare ride me faster mo tare mo tare we come se mareba muzio washazi Fitin baraka Assembly up Ni hano byanyishe Biti byakwishe Biti zo byakwishe bite Kunise mota Eh Ngubuka kumugana ngawe ntago itafite Jewe mpamvu nyine nda uza kunyakirira mu bihuru Nyine ngi wa jewe ndacyabana mu wacu Sibyo Ubona ni wanyu Umuntu ngana nkawe None so nava mu rugo ntabwo aho ngiye koko Nawe nyine byumva None se uko ko ahubwo se ufite amafaranga yo kunyishyura Ndura nyishyura ngaye kutagize unambwe Ibintu byawe byose ni amafaranga Uzi ko ari urukundo nyine ngira ngo Urukundo Ngira ngo twakundanye Nabyo urukundo ahubwo umva nkubwire urangishyira ngaye kandi nari nzi ko byavamo kandi nzi ko ari urukundo urukundo mu mujyi wa Kigali ibyo bintu bibaho mbese ubwo mu mujyi wa Kigali urukundo rwarashize koko mbyemeye rwarashize nyine mbese ubu ngubu ubu ndagenda hariya muri resitora mbabwire ngo ngo turakunda nawe ngo ndicuti yanyu ngo nimumpe ngo ibiryo by'ubuntu oya ntabwo baguha iby'ubuntu ariko warya iwanjye reka kumvugisha menshi uramangara unaye nubwo umuntu ugitaha iwabo nubwo nyine nubwo ubigize ibiciro nyine ugahita ubigi ubishyira mu kugura no kugura mu kugura no kugurisha ariko nyine nubwo nta kundi nyine niko byagenze nyine ubwo zahinduye imirishyo njye ariko ninzi ko ari urukundo ubwo nyine niko mutari kangwa z'ikibazo kimwe ubu ngubu wajyanye mutara kuri station essence igushiranyeho ukabwira ngo ni urukundo ngo kandi mu mesante yo nese ubundi ushaka amafaranga ameze gute yiki wowe ubundi ushaka nyine ayo gukoze none nzanye hano kunkoza iki nyine ngenje ngo tugire nyine uko twigenza none se wowe ushaka amafaranga yo gukora iki ubu ngubu urare bugasanga izisa ubwanjye ngiye mfite ubushyuhe ubu se ukuru uru ruzuba niba udafite ubushyuhe ubwo ntabwo uri bakonja riva Mota Chaka mafranga Ibihumbi jana Ngo ibihumbi jana Yesu mwami kirisitu we mu ijuru ari kugendera ku igare muri nyabugogo ari no gutwara imizigo Ngo ibihumbi jana Mvuze icyongereza se Uzi ko ibihumbi jana iyo ukuyeho 20 agasigara 80 uhita uguramo inyana nziza ikiri nayo ukajya kuyika umukobwa none ukakishakira ukaza ukajya ukisanzura uko ubonye none ngiye ndashondaho nk'inkoko iminota 2 gusa niranye ngo guha 100,000 ngari kata byihorere uri nimura ntera igihe kwa byihorera se gute uri kuntera igihe mota kubyihorera se gute nyine tubyore nyine ngiye nigende oya nta kugiye baba mana we nta kugenda na kugereza aha burya no muhoro wajyaho umuki umuhoro kuri ngewe none urumva wacu oya ugende kuntera ubwoba nyine si ubwoba nyine nawe mpita mpamagara abantu hari hakurya oya na nyine si ubwoba ariko nyine nari nshatse kuvuga ngo ntago nago umuntu yagukarabya ngo namara kugukarabya nyine ngo ibiryo ngo akubwire ngo nabihaye ngo shyira ngo amafaranga reka nkubwize ukuri rero ngiye ntakubeshye sinjya amenya guca ku ruhande sinjya amenya ngiye ibintu byo kwirirwa ngiye urukumva sibyo reka nkubwire sinjya amenya ibintu byo kwirirwa ngiye reka nkwereke sibyo ngiyewe ibihumbi ijana ndabiguha sibyo nyotse ndabiguha ariko ngiye kubona nshake icyuma umushyo imbugita icyo wita imbugita cyangwa se igisu umva ese tukiri ku gisu uramutse tukiri ku nakomedi ugusobanurira tukiri aho ngaho uramutse ugiye iwanyu bagutumye nko kwandinda gutira igisu wahati genda ndinda aguha igisu igisu ni imbugita nyine cyuma wa mugenda uvuga ngo iki
Nu mi-e rău, batanga service, wajya kuri machine ya connection umunota umwe ukaba ari igiceri cy'icumi yo ntago naba dukoze iminota ibiri nge senge nenze ibiri ubundi nge meze nk'inkoko urukumva ngo none ngo nge ningira iminota ibiri ngo ni nanyira ngo nguhihumbi ijana sumva ibyo bintu byavamo ko rasa ku ntegure ko kumva nyine ndumva intego nge nshaka kurasaho nge kugwa ibyo bihumbi ijana sibyo ariko nange urama envelope ni icyuma igisu nyine nakubwiraga hanyuma ngikateho cyose ngikateho ngishyira muri envelope ngicyure nyimanike mu nzu nayo nge nkireba igihe cyose ngishakiye nkibone ubusa ngirambuye ngo twaryamana iminota ibiri ngiye ngo ibihumbi ijana ngiyewe ibihumbi mirongo inani bigura inyana ukajya gukwa umugore ukamujyana iwawe ukamuhorana mugasazana ngiye iminota ibiri nshonda nk'inkoko ngiye ngo ibihumbi ijana never tugende ubundi ugira ubwenge muta ubwenge se ndabugira gusa ko kumbika nubwo nzasazana setsa okay meza telefone yaye oya umva iki se ndayemeye ariko na ubutaha nuko uzankatuye sibyo ubutaha uzankatuye ni witwara neza nyine ngenda kukaturira reka ngenda wena ndebe ko naza kugukorera neza nk'imiro najyaga ariko nkora ibiri ne sibiri ko kumunyura Ese buriya moto ntakiba? Oya humba. Aha cyo naraba. Eh reka nkuremo ko ntake nari nyiraga. Tumena mavuta. Motarewa. Kumeze mwarebe. Oya nangwarewe. Oya nangwarewe. Nisenze mu rukundo. Na motari, motari, motari. Take me home, motari, motari. Ride me fast, I'm a daddy. I'm a daddy, wey. Come on, somebody, babe. Nu te gerezi, nu te gerezi. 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 Nu te Ese wunda ko tubikoze ubaye iki? Ubaye iki ku buryo umbwira ngo nkwishyure? Singushumi agaheri ka kuryaga nanjye ukamvura umusonga. Agaheri? Nigeze ngusanga kwanci imbere? None se ubu nkugejeje aha ngaha ku ngufu? Shaka amafaranga se? Cyane rwose. Igihe kirahinda mota? Bizi ko ari uri kujya nk'abakabinyuma ngo uri gutaka. Nta mafaranga yange wabonye? Ehe.
se konya kiravuba nje ntago ndi gukina nawe nyine nje nari nyafite mata ntago uri mu byara wanje nanyi siri mu byara wowe ngo ti gutana ubu byara mpereze rwose nari nyafite no mfite n'amafaranga menshi none ndi kwisaka ahubwo nkabona agapfuka munwa gusa nsunda bigenzana ahubwo iyi ni ya fagitire yahandi twari tuvuye kunwera inzoga kugite ese ubundi waretse bigahwaniramo ko nange ko nta kintu wishyuye Nani cyo kuvuga ngiye bugifite? Nuko rugora. Bigahwaniramo? Bigahwanda. Wende ubutaha nabwo nkaso. Umutsingimwe ni friti 1000. Niyo kuvuga ngo bahaniramo mata. None se reka ubu naguza ubwo si mitsingi igeze ku cyatanu. Ifriti ni 1000. Si 2500. Ko 1500. Wa 2500 uzu mugenzi wa turu wasanu warange wahantu mugeza. None we uryamye iminota 2 gusa. Ndengeje 2 singushonze nk'inkoko. Sinshonze aho gusa. Mata ntabwo ngiye ndikubonana nawe please. None so yango bigende. Nishyura mata ndi gutakaza. Amafaranga afite ubanza ni nawe uyajyanye. Ko nari nyafite se ubundi aba yagiye he? Yari hano amafaranga afite. Ubundi se nyine ubundi se si wanyeye ukanaba. Ubundi se niwe wari uri kwishima wenyine nge ntago nishimye nawe kwishima. Wari uri kujya umbwira ngo biraryoshye. Ngwahoshere. Mata nahuye n'abantu benshi kuva bwacyo uri kumva ntago ari wowe wabucimije ugushatse kumbwira ko ngiye narindi kujumbura injumburo y'abandi noneho uje kumva ko ngiye narindi mu ntabire ngiye ndi kujumbura nkuramo imijumbajumba abandi bakuyemo ibijumba byiza mata nyishyura amafaranga ntago ngiye ndimo ndaburana nkatangara impamvu cyari cyanakose mata ushobora kunyishyura cyangwa Oya ubwishyu bwo reka nkwere reka ngutware bwo uranyishura cyangwa reka ngutware bihwaniremo Unware ngwana hehe Ubundi se amafaranga y'iki ko Batanyisha nako nje n'ibyo nyishaka ngera n'ibyo n'ibyo gushaka Buri se ndakwishura mwiki Wenda mbere nari ndi kukwemera ko nzana guha ikivo cyose ariko ubu ndumva umusonga washize Okay Unuwo nari ndwaje yakize Reka mpamagare police nta kibazo urabibwira neza urumva Police ni uburare urandebye ubona inshuro nahuye n'abapolisi mu muhanda ndi gutinya police byanamfasha mpamagarira police urabivuga neza ukuntu oya mpamagarira police izimbwira ukuntu ufite iseta yo mu murima w'abandi mu ishyamba ry'abandi none ugacurizamo ugatangamo serivisi iminota 2 ku 1000 se wanzanya hangaha cyane n'irembo bajya kugwa gukorera icyangombwa bakakimara amasaha 5 kwishyura 500 reka mite na kata moto ntegereze iyo polisi yawe sibyo sawo areka mamu dukangisha polisi mwango polisi yishyigikira amafuta polisi ntihekira amafuta hamagara polisi insobanurire tini namba yawe umusoro utanga ku nyungu urikunda Menye ngo ubwo bucuruzi bwawe buremye. Unwere ya mayoga abana sindabahahira singira gute. Nana kubeshya kasina abana ni wacu. Wabwo mbana n'umugore ahubwo ntaho nari kukujyana. Sinari no kumuki. Reka kana nicaye ntegereze polisi. Yihamagara. Ako mu mugamo turishishe iyo nkuru. Iyo polisi iri bubimfashemo inyereke tini namba yawe ko mwaribonye koko ubwo koko mwiyemeje kuturishisha inyo nkuru yuki rero none wowe ndishishije iki ngewe se nge se nago nakurishije nka nakunywesha nka nagutwara nka kugeza undishishije umutwe sibyo sawa nyine umva nkubwize ngere reka nkwibire n'irindi banga noneho mata nta nubwo mburana nawe burya polisi nigera na hano ya mafaranga nagutwariye akagera hano uri buyanyishyure kugusubiza yo ranatega indi sinatwara umuntu twavuganye nabi nanakora impanuka hamagara iyo polisi yawe reka mbe natsa na moto ibitera amavuta ugira ute reka oya nubu wibeshe moto sinegereje polisi se humura ntugire ikibazo hagarara hangaho oya humura ntugire ikibazo Wese ikibazo ufite ni iki? Nta kibazo baze bagusobanurire ibibazo uri kwiba. Oya nge ntabwo ni nya police ariko reka nyine sibyo reka nyine urukumva reka ngembe nyatsi bitera abavuta urukumva noneho okugera hirya rero ugera hirya noneho ngewe inaterera amavuta inyuma urukumva inaterera amavuta inyuma egera inyuma Hello Ndimuka kokwe Nawe atanu kuri kwimana ni mumfashe
ikigabo cyimfashe kumunane cyanze kunyishura uzi kuri na seriye kukakoma Matari waka kwa kukasewa, matari wa mungu mewa Tua mgawe Matari, ride me faster, Matari Matari we Kumisumare be